Sun TV. Muzamu wa makuru. Muswa ya wazungu tembe uone kuambiliwa kuna bongo. Kufuge mumigani kaho warabo nyitwe komechani. Twabaga mu mazu ya mabuye. Uzamazu ya mabuye. Twabaga mu kirere mu mabuye. Muzimba bukakashye. Sanga ntashe nimugoroba abafundi baje mu buzumba basohora ibisaswa basohora myenda yaje kunya hanze. Bagumo baka plafo. Sanga bataye ibintu zose hanze. Ndababara. Ndavuga ngo suku bizagenze gute. Niko byagenze. Nari mfite duke ya mu ikofi. Hanyuma ngira Uwiteka ngo ndashaka kugura inzu. Hanyuma Uwiteka arambwira ngo sufite angana gute. Ndayamubwira. Arunguka mu ikofi ahuhamo. Uwiteka ari mu ikofi. Mu ikofi yaje. Ahuha muri ya kofi. Ikofi iruzura. Hanyuma inyanja n'izisuma ibicumbi gahinda ukuntu kwerekana ukwidukunda. Halo, halo, Melani, desire Maria. Ego, ego. Te tenes a lari, desu Melani. Mwanya w'ibiganiro dukunze kugira hano kuri Ox One TV. Turabakire mwese aho muherereye, Australia, Canada, Amerika, Afrika, muze tubane kaze rwose. Uyu ni umunsi udasanzwe twabazaniye n'umushyitsi udasanzwe. Nizere ko biri bugende neza hamwe namwe rwose, ndabizi ko bigenda neza. Rero dufite umutumirwa uzagukora ibintu bitandukanye, akatubwira amakuru atandukanye, akatubwira ibintu byinshi bitandukanye kuri we. Uyu ni umwanya mwiza, ni karibu cyane. Yego, murakoze. Uyu ni umwanya mwiza kugira ngo wibwire abagukurikiye, wenda hari abantu batakuzi, amazina muri bande. Murakoze. Nitwa Sebagabo Fidel. Ntuye hano muri Australia. Muri state ya Queensland. Yego. Umujyi wa Brisbane. Muri suburb ya Logan. Logan. Ufite abana benshi, urubatse, ufite umuryango munini, bimeze bite? Wenda hari abantu batari hano bazabikurikira bakeneye kumenya ayo makuru. Mfite abana benshi, mfite abana batandatu. Yego. N'umudamu. Nuko bimeze. Mutarazi naha mwabaga he? Tutarazi naha twabaye ahantu hatandukanye, ariko bambwira ko navukiye ahantu bita muri Congo, mu Rurambo, ariko tuje ahantu bita kuri Nyabuye i Rukombe. Kera niho namenyeye ubwenge. Turahatura imyaka myinshi, ariko kubera bino bibazo byabaye by'intambara mu gihugu cy'iwacu muri 1996 twimukira mu Minembwe, ahantu bita kuri Mishashu. Aho ni iwacu. Ni ukuvuga ngo wagize ubwenge utuye ahantu bita kuri Mishashu? Oya, ahantu bita Rukombe kuri Nyabibuye. Kuri Nyabibuye. Okay. Hano dutuye hari abantu baho ngaho iwanyu bahatuye cyangwa? Barahari, hari amafamiye make hano twaturanye aho iwacu. Bakuzi kuva icyo gihe? Baranzi, sinzi nimba nabavuga, nimba ari ngombwa ko nabavuga. Oya, si ngombwa. Si ngombwa. Hanyuma kuva icyo gihe kugera ubu, wenda icyo gihe muri Congo mwakoraga iki? Muri Congo nta kintu gihambaye nakoraga, nari nkiri umusore muto narigaga. Bukeye nimukira mu Rwanda. Wavuyeyo utaramenya kuragira? Nararagiye cyane. Wararagiye? Imyaka myinshi. Ngira ngo kari ko kazi wenda k'abajene bari bariyo ahanini, wenda benshi bararagiraga cyane kabisa. Nararagiye imyaka myinshi nkiri muto. Naje njya mu kiraro ngasuhura nje nyine kiharire kaje nyine. Urumva iyo umuntu ageze mu gihe cyo kujana inka wenyine, nibyo bita gusuhura? Gusuhura. Nari mfite imyaka 20 icyo gihe. Icyo gihe umuntu aba yarakuze cyane. Ko nzi ko muri Congo abantu bavuze ko wari ufite imyaka 20, kandi nkaba nzi ko abantu icyo gihe baba barashatse. Wari utarashaka? Nicyo niho nashakiye. Nashatse mfite 20. Ku myaka 20? Yego, yego. Ni byiza cyane. Ubona ari byiza gushaka umuntu akiri muto se cyangwa? Biterwa burya na n'ukuntu na mirimo amutuyemo.
ubundi naco ntacu bitwaye ntacu bitwaye ushaka ukiri mutoya ntacu bitwaye nafso nazo ni byiza oh hanyuma kuri uyu munsi rero udufitiye ikibwiye kudusangiza iki uyu ni umwanya wawe mwiza cyane wo kugira ngo tukumve tuvuganire mbere yange ndabona piano urumuririmbyi yego narimbye kera nkiri muto nyine kuko nababwiye tugituye sizi ko nabacira mu mayange mu cyamake narimbye nkiri umwana mutoya yego nkiri umusore ariko byahereye kera twamaraga kurya kwakundi umara kurya mu rugo iwanyu umukecuru wanje yakundaga kuririmba cyane yego akatwishyaza yadukoraga ibintu bitatu icya mbere yaduciraga imigani yego icyo ni icya mbere icya kabiri ibisakuzo icya gatatu yaturirimbaga uturirimbo ubu ngubu uzi ibintu by'imigani cyane n'ibisakuzo ndagerageza si myinshi ariko ndagerageza ndagerageza hari nk'igisakuzo kimwe wowe uba wibuka vuba ngo ugitange kugira ngo muri comment bazoke dusubize igisakuzo igisakuzo nagerageza ngaho gitange kugira ngo muri comment abantu mwabanye wenda bakuze bazadufashe baduhereze igisubizo muri koma muri comment igisakuzo nagerageza mfite byinshi ariko nagerageza mu kimwe hari igisakuzo bavuga ngo gituma nguha ntumbi gituma nguha ntumbi guys ubwo muri tayari kuzadufasha gusubiza igisakuzo kivuga ngo gituma nguha ntumbi ni igisakuzo nyine cyo mu kinyamurenge yego ni kinyamurenge umva umuco wacu ufite n'ibintu byiza byinshi rwose sinari nzi kuko harimo n'ibintu by'ibisakuzo ubundi bisakuzo kubera wenda gutinda hariya twabaye mu Rwanda numvaga wenda biba mu Kinyarwanda ariko sinari nzi ko no mu Kinyamurenge bagira ibisakuzo byabo yego hakaba n'imigani yego yego ni ibintu byiza cyane ico ngico muzakidusubize muri comment gituma nguha ntumbi yego haha komeza hanyuma umuririmba rero icyo gihe umukecuru twisha guturirimbo hari muturimbo nibuka twakera nkiri umwana muto cyane imyaka mike imyaka nka 10 ningahe indirimbo yavuga ngo Samson ihunga abafilisitiya indirimbo yitwa yavuga ngo Samson ihunga abafilisitiya batakwica sinayibuka neza uko imeze uko amavyose akurikirana ariko kumva ko ndakibuka ko yakari yatwigishika ko karirimbo kera cyane kiri muto cyane niko mbese wahereyeho wumva mu ijwi ryawe wumva utwo turirimbo tumeze oya nicyo gihe yatwigisha turirimbo wumva nicyo gihe indirimbo zaje muri jewe nkiri umwana mutoya ritime yakurayibuka sinayibuka neza ariko nibuka amagambo gusa amagambo gusa yego yego yaravugaga ngo Samson ihunga abafilisitiya batakwica yego yego biza kugenda gute rero nyuma yabwo hanyuma ndakomeza rero ngeze muri za 90 guhera mwaka wa 90 maze kuba umusore nja muri korali y'abantu bakuru cyugina nimaze no gushaka 94 kugeza icyo gihe twagiraga abakuru bacu babaga i Burundi bari Gishagara bari mu Burundi batuzanira amabande bande kasete urazibona yego yego tukiga amareri indirimbo zivuye za Tanzania za Kaminura za Katumba nuko ico giye ko ntekeza ko wenda izo bande zabaga ziri indirimbo z'ibiswahili hariya imurenge mwavugaga igiswahili cyane rwose zari giswahili zose kuzaga muri Tanzania eh buriya nono iwacu murenge nuvuga ngo ni giswahili baragikoresha barakiririmba mu muhana baranakivuga se cyane no mu masengero n'indirimbo nyinshi gusanga ari biswahili nuko icyo gihe rero tugakora ama competition twagiraga imikutano na handu atandukanye twakora iwacu twagira mu mukutano wa Pentecoste hanyuma mu minebwe ku Runundo hakaba Noel kuri muri za kaba Pasaka tukaje mu mikutano tuvi watu je mu mikutano kuri icyo gihe byabaga ari impuzamatorero nk'iyo bavuze ngo habaye umukutano n'ubwanga wa makanisa yose aba yahuriye hano hamwe oya ni community ya sepak twara ba sepak wowe uri umusepak yego yego habaga community ya sepak na kadeza na za serpa na za methodist na methodist yego yego nuko rero ndakomeza icyo gihe nararirimbye cyane kandi n'icyo gihe mperuka no kuririmba neza wari umukondikiteri oya sinari umukondikiteri ko na nararimbaga narateraga indirimbo nyinshi aho ngaho iwacu nuhanga ibintu byo kuririmba ni ibintu wakundaga cyane cyane rwose nuko bukeye tuza mu Rwanda 94 Rwanda rimaze gufatwa njya mu bintu z'amashuri kuririmba kuragabanuka guhera icyo gihe biragabanuka nuko umwaka ushize ejo bundi tugeze aha ngaha dutuye aha ngaha
umwaka ushize wa 2023 umva indirimbo ziraje muri jewe ziraza ndaririmba rero nifuje kusangiza inshuti zanjye n'abavandimwe izo ndirimbo twagiye tubona utuntu waririmbye tukatubona ku mastati tukatubona abantu ariko twoherezanya ku mbuga yego tubyibazaho nyine ndabaze uyu musaza araririmba niyo mpamvu twifuje gutumira kugira ngo rwose uduhereze umucyo kuri icyo kintu yego kuko nari nkubwiye zaraje bimaze kuza muri jewe indirimbo yumva zirashe cyane cyane indirimbo za kera ziza kino gihe ni ziza ariko indirimbo zaje muri jewe n'indirimbo za kera yego yego hari akaririmbo twabonye kuri sitati wenda wanagaheraho kugira ngo tukumve uraririmba uravuga ngo ndakwifuza mwami ngo ngwino umbe ruhungiro yego yego akantu karacicikanye karadushimisha ku mwanya n'uwawe rero kugira ngo utwumvishe ako karirimbo twakunze murakoze tutararemba reka niyegereze uyu musore w'umucuranzi uyu musore yitwa Espoir ahagaze neza mu micurangire reka muvuge ibintu nka bibiri nyuma ndaza kuvuga kandi kantu ka gatatu akifuza kugezaho wewe umunyamakuru icya mbere ari gukora ku nanga ya kirigiti nanga ibintu bikagenda neza icya kabiri ari gufasha abantu mu materaniro uburyo iyo bakoze ku nanga bazamura amarangamutima y'abantu hanyuma ibintu bikagenda neza n'abafite impano yo gusobanura amafishe ifishe zigahita zisa zikaza yego bitewe n'uriya mukunga yego yego cyane kuko arangije vuba kandi tukeneye kuguma kuryoherwa biraryoshye cyane kwari kubasohoreza n'agakorasi ibanze kugasubizamo twumve mana we cyane musaza wacu niko navuga yego yego rwose ni ibintu byiza hari ikintu n'abantu bagiye bakora ugasanga umuntu yari umuririmbyi mu byo akora agashaka kwimuka wabwira iki abantu bakunda kuvuga ngo indirimbo niza urubyiruko ni by'abajene kuririmba abantu bafite babyumva gutyo niki wababwira indirimbo tizigira nyiraso yego indirimbo niza buri wese umuntu wese ufite iyo mpano agomba kuyigaragaza kandi ayiryamane urumva ko nari maze imyaka myinshi ndirimba bisanzwe kandi utarepeta ibaze noneho warepesa ubungubu muri jewe ntabwo bisaba kurepeta nta repetisiyo bisaba jewe uhora urepese aho ngiye
urandepeta muri make ukubona si je ubona n'indirimbo muri jeho na ma repetition gusa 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 aho nubwo wamzutsa saa 9 z'ijoro ndya woririmba naririmba uyu ni umwanya mwiza rero kugira ngo turirimbire udutaramishe rwose tugubwe neza ni karibu cyane kugira ngo mukomeze murakoze fita karirimbo ka pasaka turacyari mu bihe bya pasaka twibuka gucungurwa kwacu Kucumweru turi muri pasaka natekereje hari umugabo twari duturanye ni na mwene wanyu singombwa kuvuga izina ariko buri abantu bo hambere bari bazi kwita amazina yagiraga umwana yise ngo nibigira incungu bigira incungu Kucumweru batubwira ukuntu Yesu iyo tubereye incungu iryo zina riraza ndavuga ngo uyu musaza yarazi kwita amazina rero batandukanye n'abasaza b'iki gihe cyangwa natwe mutasigaye tumwana we akazina kugira ngo nagakinisho tamana gafite wabaza ngo si umwana yitwa nde witwa Thierry yitwa Thierry cyangwa kandi kazina runaka ugashaka ibisobanuro bizatuma umwana yitwa Thierry ngo ni urugero ntanze ba Thierry bambabariye ariko kuva kuwo musaza utundi tuzina tw'ikinyejana n'utuhe ngo ba Thierry sino kubwira sino menya no kutuvuga nutu.com ko nabonye nawe ufite utwana dutoya muri turiya dutoya twawe twitwa gute tura duto natwe dufite bene two tuzi bafite amazina nabise umwe yitwa Mugisha Gift undi akitwa ba Geneza Espoir ariko umwe bamwita ngo ni Njunju ngo ni Njunju na akazina ngira ngo ko kumushekerera ako nagashekerera kandi ugasanga ko kamufasha undi akitwa ngo ni nzamumva bashiki bamwita ngo ni Big Man kandi uko ugasanga two tuzi na nitwe tugiye gufata kurusha yandi mama bamwita ngo ni Bishop Eh ariko afite andi mazina yiwe twamwise rero uwo mwana ejo nitekereza kuri iryo zina rya bigira incungu uwo musaza Imana imuha umugisha rero hari akaririmbo narivuze ko turi mu bihe bya pasaka nagira ngo mbe nkuko akoraho bukeya izindi ziraza nyuma yego batumva urwo rurimi waruririmbye birimo birasobanura gute ni indirimbo ya pasaka yavuze ko Yesu yatubereye insinzi kuri wa munsi wa gatatu amaze kuzuka hagaragaye insinzi ariko baje kumushakira mu gituro hanyuma barava ngo timushakira umuzima mu bapfuye hanyuma uwo munsi habaye insinzi yego indirimbo nziza cyane
hanyuma wakomereza wenda ukarimba n'utundi kugira ngo dukomeze dufashwe n'izi ndirimbo. Yego yego. Ndaza kubaririmba indi ndirimbo ivuga ngo turi mu rugendo rujya mu ijoro. Hano turi ku isi dufashe igihe. Ariko dufite ahantu dufite ubuturo bw'iteka. Yego yego. Turi mu rugendo rujya mu ijoro, mu bwiza bw'Imana ihoraho. Turi mu rugendo rujya mu ijoro, mu bwiza bw'Imana ihoraho. Turi mu rugendo rujya mu ijoro, mu bwiza bw'Imana. Arazamuka jamujuru, dashimo mukiza uko yazute. Arazamuka jamujuru, munyaza hane mizeru mwami Yesu akozi jahagawe. Ndirimbo nziza cyane. Aho wabaye mu Rwanda wigeze uririmbaho? Uheruka icyo gihe ukiba muri korali ruguru? Ni bukeya, ntabwo naririmbye icyo gihe. Ntabwo nabaye muri korali igihe gitoya kubera cyangwa moto zo mu mujyi. Kubera no kumva kwimuka buri gihe, nta hantu hamwe nabaye wenda ndirimbe muri korali. Mugeze muri Kenya? No muri Kenya ni uko. Ntabwo naririmbye muri korali. Yego yego. Oh, yego.
umwari bizi cyane muri Kenya Kenya birumvikana kubera ubuzima bwaho ntabwo nabonye mwanya kuja muri korale nkabaga muri mu kazi cyane twaba turimo gushaka imibereho myiza y'abaturage ariko ubuzima bukagenda se gahoro gahoro muri Kenya ko nza numva ko ubuzima bushaka kuba butameze neza cyane kubera ko naje nahabaye iminsi mike mbona ntibyoroshe ntabwo byari byoroshe muri Kenya wa mugabo we ubuzima bwo muri amazu muzamwumva amakuru umuswa yaravuze ngo tembe ubone kuwambiriwa kuna bongo kuvuge mu migani kaho warabonye ibintu bikomeye cyane birumvikana muri Kenya duhe ku makuru yo muri Kenya nimba warahati wabaye imyaka ingahe muri Kenya nabaye imyaka ine naje ku mwaka wa gatanu hereza abantu ishusho y'ubuzima bwaho ukuntu baguteye muri ya mazu twabaga mu mazu y'amabuye amazu y'amabuye twabaga mu kirere mu mabuye mu buzima bukakashye donc nuko ubona ko buca bukira mu buryo bujyanye na ekonomi twari hasi cyane hasi nacuruje ibitenge mu buryo burenze nacuruje ibitenge mbese twaryaga ari uko wacuruje ibitenge wabona kitu kidogo uwo munsi mu kamera neza ukanyura ahantu bita Shauri Moyo bacuruzaga akaboga ugataha nakaboga uwo munsi abantu bakamerwa icyo gihe byabaga byaciyemo icyo gihe byabaga byaciyemo undi munsi bitaciyemo ukaza nyine mu kiyaranje icyo bita sukuma wiki ukareba izindi nazo zacenyeje zo gufuma wiki zikiriritse kugira ngo ijoro rice yego yego hanyuma ubona itandukaniro rimeze gute nyuma yo kuva aho ngaho ukabona Imana iragufashe iraguteruye mu bandi ni nkako nabyita ukisanga hano itandukaniro rirahari rwose hose ni mwisi ariko isi ziratandukanye hano cyo kurya no kunywa ubuzima buno bw'ibanze cyarakemuse umaze imyaka ingahe hano nageze hano muri impera za 2019 mu kwezi kwa 12 gasubira mu mwaka wa kane maze aha ngaha yego yego hano twabasanze twabasuriye murakodesheje cyangwa hano ntabwo dukodesheje ni iwanje kuko nabonye ibintu birimo mbona rwose sinzi ko umuntu yakodesha ngo aje gushaka amasalo abiri aje gushaka intebe zija muri ayo masalo nabonye rwose akazi nawe azakwita hano hanze ngo uri munyemari mbona nyine ibintu zarakunze sinzi ukuntu mwaba mwarabigenje mwebwe akazi nawe azakwita ngo ni Rujigiro naje gusanga rwose bifite iyo bikomoka utwo ni utuzina dusanzwe utwo tuzina twaje gute ni nk'aho bagaza guhanurira neza buriya amagambo ararema akazi na hari umunyamakuru mu Rwanda witwa Fidele Kajugiro Sebarinda ndagira ngo wigeze kumva icyo kera niwe bagaza kubera ko nitwa Fidele bakamutwitwa twenda kwitira ngo bakamunyitirira nuko none bagahita kwita Kajugiro Kajugiro cyangwa se kuko ari umunyemari mu Rwanda witwa Rujugiro Rujugiro bakatwitiranye iryo rero njewe nahise mbona iryo rigukwiriye ariko none uriya munyemari zarabaye ubundi Rujugiro oya ibintu byarakunze byaciye ku bantu bihebye wenda bumva ubuzima busa n'ubwa bareba imbere bakabona bufite iherezo wababwira iki warumbaje ngo se aha ni iwanje ndagira ngo usobanure mu cya makeya kugira ngo tukomeze tubone gukomeza yego aha ni iwanje koko muri Afurika ntanzu nigeze ntunga narimwe iyo nzu ikwanditseho iyo nzu inyanditseho nabaye muri Afurika mu Rwanda cyane imyaka myinshi ntanzu nigeze nubaka nabaye mu zo gukodesha ndibuka nsubiye inyuma tumbaje icyo kibazo cyo mpitani buka kuri utuntu twagiye tubaye ndakurura nigeze gukodesha ahantu bitewe n'ubuzima twarimo bw'ubushomeri mu Rwanda kodesha inzu ituzuye neza ngo buce wa muntu nta parafo yari iriho ubuze icyo wa muntu azana abafundi kubaka parafo urabizi twabyuka byo gushakisha mu gitondo kare kare nzuka ngenda umuntu wa muntu yohereza abafundi mu nzu iwanje sanga ntashe nimugoroba abafundi baje mu buzumba basohora ibisaswa basohora myenda yaje bajugunya hanze bagumye bubaka plafo sanga bataye ibintu zose hanze ndababara ndavuga ngo suku bizagenze gute ko kantu karamba basa usivuga ko mpita nibuka ko kantu karaza ariko rero aha ngaha ni iwanje nageze hano
nibutse rya jambo Elisa yakorewe umfakazi yaramubaje ngo se ufite iki umfakazi wari ufite ikibazo cy'umwenda ideni aramubaje ngo ufite agafuga keya ufite n'amavuta tuvuta duke mu mperezo hanyuma ntekera abana baje nidangiza ni fili naje rero umwaka ushize niko byagenze nari mfite dukeya mu ikofi hanyuma ngira uwiteka ngo ndashaka kugura inzu hanyuma uwiteka arambwira ngo sufite angana gute ndayamubwira arunguka mu ikofi ahuhamo uwiteka ari mu ikofi yaje ahuha muri ya kofi ikofi iruzura hanyuma nja kuganira na banki banki impa amafaranga ngura inzu hanyuma byarakunze byaciye mu ngo icyo ni ikintu rwose cyiza cyane cyatunejeje kubona ukuntu hasa harasa neza amasalo yo bitwayicayemo mbese twatembere mu nzu ya mbere uko dutangira mbona ni heza cyane nibaza rero nimba waba uhakodesheje rero niwaje gusa nuko inzu z'ahangaha turazigura konti tuziraramo ni ikibazo gikomeye ubona biterwa n'iki buriya ntabwo umuntu yakora ku manywa ngo anayiraremo neza tuze biterwa n'akazi ari umugabo umwe ni wacu wampamagaye hano simuvuga izina atuye muri disitirigiti arambwira ngo waguze inzu ndamubwira ati narayiguze arambwira ngo se none waguze inzu none tuyiraramo uzurara hanze ukantu ngatekereza ari ubu ndakibuka hanyuma bitewe ntabwo warya ngo uryame gusa ni deni rya banki hanyuma uzi ko dukora nkora akazi ka nijoro aho nkorera urahazi nkora nimugoroba dutangira saa kumi n'igice tugakora igihe tugeza saa munani z'ijoro cyangwa saa kenda kudurayivinga isaha yose nzangira hano saa kumi nagera muri parikingi imaze guparika imodoka ngahura n'abaturanyi abazungu duturanye bakije mu modoka bagiye ku kazi karuhuka isaha imwe cyangwa zibiri ndahita nkomeza amanywa mu muhanda kaja mu zindi gahunda sanje urumva ko kuryama ari bukeye rero nari mvuze ko kugura inzu ni byiza ariko ntabwo wakwicara kubera nyine ideni ntabwo byoroshe icya kabiri kandi wari umbwiye ngo gukangurira abantu bari muri bwihebe badafite amaso nagira ngo nkubwire ko nanababwire ko inkono ihira igihe cyane muri imyaka nabaye muri afurika n'imyaka myinshi cyane ntanzungira nkodesheje ubuzima hafi kimwe cya kabiri cy'ubuzima bwanje natuye mu mujyi nkodesha gusa ariko ngo ntuye iwanje rero bifite ne kugura inzu ni byiza nakubwira ibintu nka bitatu bituma inzu ari nziza namba wani ugira aderesi aho ubarizwa icyo ni cyo cya mbere kubera ko umaze kwimuka buri gihe iyo waguze inzu ufite aderesi fikisi icya kabiri urabona iyo wimuka zimeze zacu ibintu byinshi byo mu nzu utubati bari ibirahuri birangirika icya gatatu gituma inzu ari nziza ni za inspection za buri kanya umuzungu arakwandikira akavuga ngo kuwa gatandatu uzagusura cyangwa kuwa kangahe uzagusura ugasanga ubuzima burahagaze mu nzu kiriningi amazu y'ahangaha ni ukuyahanagura kurya ko umuntu ugira inzu z'abandi basanga akantu gato kagatashe ugasanga ubwiza rekodi mbi rero ni uko bimeze rero ukaba ashishikariza abantu bose bafite bwihebe ko bizakunda nawe niba utarayigura bizakunda ubwo natwe bizakunda rwose yego yego nk'uko wabivuze inkoni ihira igihe ngira ngo mwakomeza hari uturirimbo njya mbona abasaza bakunda sinzi ko wenda natwo dukoraho hari utwo watekereje wenda two muri okovu kugira ngo dukomeze tugubwe neza muri utwo turirimbo kamwe cyangwa tubiri wunyuramo sinabuteguye ariko hari ako mfite kamwe ko muri okovu turirimba igitero kimwe gusa ntakibazo
harutundi turimbo wenda wabatekereje kuririmba kugira ngo natwe tudusangize yego tugana ku musozo ini Ox One TV mukomeze mukurikirane mukomeze muri yoherwe rwose dufite ibintu byiza cyane mukomeze muri yoherwe na gahunda z'uyu munsi yego tubishire mu ngoma hari ndirimbo inde uvuga ngo Yesu yaravuze nzagaruka vuba ukaririmba rwose kubera ku ndirimbo ziryoshe yego ngira ngo uduhereze agashingura cumu hanyuma tukerekeza ku musozo yego murakoze kubera bitangaza Imana yagiye inkorera bitandukanye ntabwo nafata umwanya nk'uyu mutoya ngo mbivuge nka ya ndirimbo abanyarwanda bazaremba ngo iziza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize naje ibyo Imana yankoreye ni byinshi harakarimbo gatoya nshaka gucuranga nshaka kuririmba kamashimo yego yego ibyo Yesu biratangaje shute biteye amatsiko byayobeye benshi ibyo Yesu biratangaje shute biteye amatsiko Yesu biratangaje shuti biteye amatsiko byayobeye benshi Yesu biratangaje shuti biteye amatsiko byayobeye benshi Ibyo Data biratangaje shuti biteye amatsiko byayobeye benshi
cyane rwose yego yego ibintu bitunejeje kandi ndatekereza kuko abantu bose baradukurikira hano kuri Oxon TV yego baguwe neza ari abari muri Canada ari muri Australia ari abari muri America ari abari muri Africa iki kiganiro ndabizi kuko kizaba tuma mugubwa neza arabihebye wenda bagahumurika kubera ko kwagiye utugira ibintu byinshi bitandukanye Imana yakoze ijambo rimwe cyangwa biri kugira ngo twerekeze ku musozo wabwira abantu badukurikiye eh murakoze reka mbaze bashimire kuba nabahamagaye kugira ngo dukorane ikiganiro kiki mukabyemera Imana ibahe umugisha murakoze ubundi kandi abantu bose badukurikiye bari mu mwanya wa bwihebe wa ngirete reka mbabwire ko inkono ihirigiye cyayo ibintu birahinduka ibisubizo biraza igihe kigese murakoze dusoza numva umucuranzi yakora ku kidari naco tukacumva cyonyine nimba bikunze yego kimeze neza cyane rwose nawe nka kirigiti nanga twumve umwanya no wanyu atumvishe ku nabakunda ibicurangisho nababumve bagubwe neza aho bari yego yego nacuranze numva numva ko naje nzoririmba umusumwe yego yego hari akantu azashiramo kavuga ngo hataza rupa hari akantu azacuranga akamfasha Turangi tukumve atazaruba katugushe neza nako Te tenes a lari de sobre la casa.